Sawa mu bice bitandukanye twizere ko mudukurikiye kamakawa turi kumwe na DJ Yeah, man. Pius Yes sir. Twinjiremo gato mu karirimbo gashyashya mufite. Aragenda nka muri kisata burenje. Mana we. Arashingura nka terami cyanje. Oh my. Uburya hindura ingendo. Yeah. Ingendo yabeza sha. Nabuza ho muturuka. Yes. Bamwita DJ Pius rero ufite akarimbo gashyashya ndirimbo wakoranye nande. Le DJ D wo muri Tanzania twayikoreye mu giti cy'umuyembe. Pius mwakoranye n'indirimbo no mu mwatiste uri international kuri weho bivuze iki ku muziki wa DJ Pius? Ah ni ibintu bari byiza ni ibintu bikwagura mu buryo runaka mu buryo bwa advertisement mu buryo bwo kwamenyekana mu bindi bihugu bitandukanye. Ni ibintu byiza rero. Muziki nyarwanda abantu benshi bakunze kuvuga ati muziki nyarwanda kuba abantu barimba ikinyarwanda bituma umuziki w'u Rwanda ataba ku rwego mpuzamahanga ariko DJ Pius arimba ikinyarwanda n'ubwo ashyiramo n'icyongereza ariko urumva bitandukanye noneho n'ibyo abantu bavugaga mbere cyane umuziki ntabwo ari ururimi kuko hari imiziki ducuranga yo muri South America iyo muri Nigeria iyo muri Nigeria baba baririmbye ibyo iwabo gusa umuziki ni quality ni ukuvuga audio na video iyo yabikoze neza DJ Pius wenda iyo umaze kureba umuziki wo mu Rwanda kuva 2006 reka duhe 2006 aho wabaga umuziki wo mu Rwanda wawushingira ku bantu babiri wenda gusa nimbivuga gutyo ntibyumvikane nabi ariko ubu urabona ko mu Rwanda agenda avuka atara tukagira ngo tubwire muri mu myaka itanu iri imbere muziki yo mu Rwanda wayibona ku ruhe rwego ku rwego runini cyane ubungubu niba industry yacu wenda imaze nk'imyaka 15 ihamye navuga ko wenda imaze nk'icumi ihamye kwanza tukaba dutangiye gukorana na collabs nawo no muri Nigeria wo muri Tanzania ibihanganje byose ejo bundi hari umuhanzi nyarwanda uzakorana na Diamond Platinums ibana ni ibintu byiza sana Yes, DJ Pius wenda umuntu amubonye cyari umuntu ukubwiye ati ntabwo dupfa kugenda gutya ariko ngihita ninjira ngakubaza ubundi DJ Pius tuje mu buzima bwawe bwite DJ Pius ni muntu ki reka tuhere ku mico ni ibiki DJ Pius adakunda kwivuga rero biragora ariko ibintu nakunda njye wenda nanga guhemuka nanga uburyarya nanga kubesha nkakunda rero ishuti nkakunda guhuza urugwiro nkakunda umupira w'amaguru umufana w'umupira w'amaguru sana iyo ugiye gufana nk'amakipe hano mu Rwanda ufana nk'iki wapi aho naririnze kubivuga kuko nabonye n'ubundi nta nimwe ndabona neza ariko tu inzira ndabona zerekeza mu bururu ndabona bumeze neza ariko tu nta kipe mfite mu Rwanda ariko nubwo inzira zikwerekeza mu bururu ndabona nambaye ubururu ariko uyu munsi n'ubururu udahiye cyane DJ Pius uri mu bantu umuntu yavuga ko umuntu akwibukira nko ku bwa badamu niho twumva ngo hari abantu barebare cyane uyu muntu kabisa ubona ari giant umuntu ashobora kwibaza ati n'abantu b'iwanyu bose ni ama giant sana na murumuna wanjye turareshya ya usibye of course harimo abagufi nk'abakobwa ariko abahungu benshi turareshya ni ibiki bidasanzwe kuri DJ Pius ubundi umuntu ashobora kwibaza uburebure Anyways, ibintu bidasanzwe kuri njyewe ni uko nkunda kuba original, nkunda gukora ibintu by'umwimerere, nkunda wenda mu miririmbire yanjye nkunda kuririmba ibintu biri unique, utarumva ko. Ya, so wenda ako navuga karibu kano wenda k'umwihariko kuri DJ Pius. DJ Pius ayo agiye kurya akavuga ati nkongeye gufata ifunguro DJ Pius akunda kurya iki? Ibishyimbo bigomba kuba birimo. Ibishyimbo? Yego. Kuri ibishyimbo urabyemera cyane. Sana. Ibishyimbo bigomba kuba birimo imyumbati nyibonye ni akarusho ariko nyine iby'ikigali urabizi umuceri. Amafiriti. Amafiriti si cyane sinyakunda cyane ariko umuceri, kawunga. Ya kabisa. DJ Pius wenda dusoza ni iki kintu gishobora kukubabaza ukavuga ati umuntu ankoreye iki kintu cyambabaza? Ntabwo njye mpfa kubabara cyane urebye kereka umuntu ampemukiye pe bikomeye wenda ndeshye wenda se mu bintu bijyanye n'akazi wenda akaba yagira ikintu amutazamo ariko njye ntabwo njye nita ku bintu by'abantu muri byanjye ibintu by'abantu mwabarekeye umuziki mukunze kuvuga ko atari intambara kandi abantu benshi barabyemera umuziki si intambara niyo nama wagira bagenzi bawe kugira ngo umuntu abe successful muri industry ishobore gutunga n'umuntu kuba successful muri industry si ukuririmba neza
so gukora ibintu biraho ngaho byiza cyane, ahubwo nawe ku giti cyawe ugomba kubyitaho, ugomba gupromoting ya music yawe, ugomba kumenya kubana n'abantu, ugomba no kumenya gukora ibintu byawe ku giti cyawe bidasa nk'iby'abandi cyane. Kuri weho umuhanzi uhesha agaciro n'umunoki? Umuhanzi uhesha agaciro n'umuhanzi ufite discipline. Umuhanzi utari umusinzi, utajya mu biyobyabwenge cyane, n'umuhanzi ufite vision, ufite utekereza ati ejo ndashaka kugira aha ngaha, ufite intumbero. Ya so ndumva ari we muhanzi uhesha agaciro. Mu gusoza umuziki w'u Rwanda watunga umuntu sana n'ubura dutunze. Tujifaya sinyi ngushimire cyane. Salut. Babwire bakande subscribe twigendere. Mukande subscribe vuba vuba cyane. Okay. Ntabwo ari vuba vuba, twa turi kumwe na DJ Pius, akaba ari umu DJ ariko akaba ni n'umuririmbyi ukaze cyane, ugenda uririmba indirimbo zitandukanye, mwese muramuzi yaramamaye cyane. Ubu rero akaba yatuzaniye indirimbo aho atubwira ati nasoranye cyangwa se nakoranye indirimbo na JD wo mu baturanye cyangwa se mu bihugu byo mu mahanga. Nawe turakanda subscribe, kanda subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasangane. Ubutaha se urifuza ko twazasura uwuhe musani, jya muri comment cyangwa muri inbox utubwire uwo wifuza ko twazasura. My name is Didas, I'm your host today.